yo fashion week zirangiye New York, London, Milan, Paris. Yo birangiye batora abana aba new face bitwaye neza. Icyo gihe mu 10 ba mbere the best models yagizemo abana batatu. Twageze wa mbere, tugiye wa gatanu, tugira n'uwa munane. Icyo gihe rero niho isi yose yatangiye kumenya u Rwanda, hatangira kuza abantu ba scouting, abana bandi babo babonera amahirwe, abantu benshi nyine batangira kureba u Rwanda. Umwana w'i Rwamagana witwa Christine Munezero yabaye wa mbere, umwana w'igatsiba witwa Honore Mutoni abo wa gatanu, umwana w'umunyarwandakazi akaba n'umurundi kazi witwa Jennifer Girukwishaka abo wa munane. So abanyarwanda ibyo ntabwo babizi, ntabwo igihugu cyamagaye ngo kimpembe. Muraho neza, murakaza neza muri Wino Podcast. Turagira ngo mbere na mbere tubashimire ku bantu bo kuri YouTube, video zacu zirimo ziragenda zirebwa. Uyu munsi turagira ngo tubereke abashyitsi twazanye, dufite abashyitsi bari special, nagira ngo batangire babibwira bo ubwabo twahera hano. Murakoze cyane, nitwa Solange Nishimwe cyangwa Sol Solange, ndi content creator. Nishimiye kuba uri kumwe natwe uyu munsi. Murakoze cyane. Yahinduye umusatsi. Nahinduye umusatsi, ntabwo muri bumenye Evo the photographer, ndumu photographe. Murakoze cyane, nanjye nitwa Kabano Franco, nkaba ndi talent manager, nkaba ndi co-founder na chairman wa Best Models. It's a pleasure to have you because like uri koko nakubwiye ko nkwibuka kera hano mu nguni twahuriye muri etage. N'urugendo rutoroshye abantu bakabona uyu munsi bagenda mu mihanda ya kaburimbo twahereye mu mabuye n'ibitaka. Amen. Okay, ndashaka ko miye mutangira mwibwira n'abantu wundi abantu barabaza, ariko twe tugerageza kuganiriza abantu mu bijyanye na social media na mental health ndetse n'ibintu bya dating, ariko uyu munsi ndagira ngo twibande cyane kuri uko turi kumwe n'abantu bubatse kariyeri ibanga bakoresheje. Watangiye TikTok nk'abandi bose, sibyo? Ugira gutyo ubona uwo yaravuga ngo watangiye ugiye gutyo urabuzinze video zawe zitangiye kugira ibihumbi mirongo ine ibihumbi ijana. Tuzifite zo ziri mu bihumbi ijana. None wampurise ikintu gishimishije wowe, ntabwo uri gukora n'amakampani akomeye nka RDB, hari n'indi proje bakoraga yari Visit Rwanda, nabonye baragutumiyemo bagenda bakujyana mu ntara na muri Tour du Rwanda wari urimo. Wadusangiza muri make bwa mbere ujya viral byari bimeze bite? Ntabwo nari nzi ko bimeze, nyine nabyutse mbona nageze ibihumbi ijana ntazi ko byageze. Mu mutima wawe? Umutima wanjye naratunguye cyane, urumva nta nimba usanzwe ukora video ukabonerwa n'abantu 200 300 ukabona ugeze mu 100 kamwe, wumva ko ibyo bintu bidasanzwe, wagira ngo ntibisanzwe nyine. Content wakoraga se n'ubundi sizazindi n'ubundi zo kugenda usura ahantu? Yeza, zo kugenda usura ahantu, ariko ho ntabwo navugaga inkuru, aho naho nkoze imwe mvuze inkuru nyine bihita biza gutyo nyine mbona abantu. Iyo wakoze uvuga inkuru yahise igira 100? Yego. Uracya producer buri munsi, ni content utanga buri cyumweru, kubera ko ndabiza ubusiga buri busy, ntabwo kibonwa yo kwicara ngo kereye cyane nka mbere. Ahako byose n'undi byari kimwe, nta rimwe nigeze ntanga video buri munsi, akenshi aba ari ebyiri cyangwa imwe mu cyumweru. Mu cyumweru. Uri kuvuga kuri content wero gukereya ni nk'iye? Ni Kanombe, ndumva ari recent. Warayebye. Narayebye. Aba ari mafugishi. Yateze bus atubwira ukuntu ageze i Kanombe. Frank ntabwo wari wazi rero? Ntabwo ndagira amahirwe yo kumubona cyangwa se nkabona namubonye simbimenye, ariko TikTok njya nyireba, ntabwo ari ukuba busy nanjye njya. Njya mbona nawe ukora amachallenge. Ndabikora ariko njyewe ntabwo ndi umuhanga cyane nk'abandi, I just record my posting. Ntabwo nzi gukora nk'abandi nk'editinga, nshyiramo utuntu nk'akarere. Nk'akantu keza yavuze gato, boom, nkagasubiramo. Ariko ni igihe gito yanyu mazeho maze nkaramara n'umwaka, ariko mba mbona ndayavugira 10,000 ishobora kugera kafiga 80,000. Nakumenyekana abanyarwanda se niyo bakuzi ko bakwirengagiza. Watangiye ryari kwinjira muri industry ya fashion? Buriya njyewe okay, abantu bo muri fashion turakorana, ariko buriya industry yacu yitwa modeling, ariko aba designer turakorana nabo. Yes, watangiye modeling mu 2006. Ndi muri Trancome, ariko navuga ko bya kinyamwuga bya nyabyo nagiyemo nkirangiza mu 2009. Ari ngira n'amahirwe, show ya mbere nakoze ni 2010, ari nayo yatumye
navuga ko ari yatumye mbondi uyu munsi kuko nahuye n'abantu bakomeye cyane ndavuga ni yari yateguwe nande yari yateguwe na Dadide Maximo yitwaga Rwanda Fashion Festival ndumva nyibuka icyo gihe hari haje umufotografi wa mbere ku isi w'umufaransa wow so rero jye yo kubona yaje agafotora ngira n'amahirwe icyo gihe MTN iza gutora abantu bari gukora publicity yo kugura umuriro na mobile money boom hari ibitangaza badasanzwe baramfata mu bintu rero nagiye mvuga ni mbona ko iyi kariyeri ari ikintu kidasanzwe kuko anateze twegerane nka Vigahini nkazi Kigali muri casting nkabona aba designer bitwa ba Alidio ba Alpha D ba Iman IC abantu bari kuri social media babareba nk'uwo Iman IC ubungubu umunya Senegal ari kuba mu Bufaransa ni umudizayina nyine wagafashe ubwo ataraba nka ba Dior n'ibiki ariko nyine ku rwego rwa Afurika ari hejuru azikubira batanu ba mbere kubona rero abadizayina nk'abo ngabo baza mu Rwanda bakaguhitamo hari abamode bakomeye cyane icyo gihe nubwo bari bake ariko bari bahari warebaga nubwo bakakwica bareba gusumba bakuru gusa ikintu kitwa modeling ntabwo ari imyaka sinuburebure sinuko abantu bakubonamo igitangaza ikibazo cy'amatsiko kuba ufite impano iyo ufite akantu k'umwihariko mu buzima bwawe ukuteye ukusa ukugenda bikutandukanya n'abandi ku buryo umuntu akureba akabona aragaragaza icyo gihe jyewe nandwa najya twajyaga tujya muri casting bakamfata nta nayikora bagahita bavuga ati kariya kari hari inyuma wari unanutse cyane nari nanutse nari muremure nari ntarabye ubuhango nzane amatama amatwi yangiye kuboneka nari ngifite akajosi cheekbones amafoto y'iki gihe cyose ndayafite ariko ntabwo nayashyira ko nari mfite umusatsi hari n'igihe nyashyira abantu ntibabimenye ariko ari njyewe mfite umusatsi mwinshi kuko hari n'igihe najyaga nsuka n'ibituta nyiga muri segonderi ntabwo umuntu ushobora kumubwira ngo nashyiragaho igihe tusanga byemewe kuko sinabikundaga nagiraga isoni nshobora kuyishyiraho nkaguma mu rugo kwabika ukundaga umusatsi cyane narawukundaga ariko igihe cyarageze mbona ko umusatsi nta kintu umariye bwo kuva Demir Nef nibwo watangiye kariyeri ya modeling ndabikora kugeza 2015 official nsa nkubireka ntangiza agence kuko namaze kugira ubumenyi nshaka gutangira kubusangiza no kugira ngo tugire abantu benshi muri societe bazi gusobanura ibya modeling buragenda ngo abamode banjye njya mbigisha kusanga gutambuka kwifotoza oya n'ubuzima bwigisha na kariyeri mu magambo what it takes to be a model yes what it takes uko wifata ukurya ukugenda ukuvuga uko witwara mu kibazo usotse mu nzu kumera urugero ashobora kuba hari ibintu nkunda ushobora gukora ndi genyine ariko nk'abantu ntashobora kubikora mu ruhame ariko ntashaka kubikora ariko aravuga ngo ngira ngo ni protege so abantu rero akenshi bagaragara nabi cyangwa ibintu byabo biba bibi cyane kuko icyitwa ibanga bakijyanye hanze kugenda icyo kibaye ibanga gihinduka umwanda buriya abantu wese Imana yaremye buri wese agira akantu kadasanzwe ushobora kuba uri perezida wa repubulika w'ahantu runaka ariko ugasanga ukunda kwiba urugero Queen Elizabeth abantu bose barabizi ko yari afite ingeso yo kwiba buriya habaga hari abantu bafite amafaranga aho bagendana nawe wajya ukibona yibye nka shokora wibaze kujya muri supermarket akiba shokora bo bagahita bishyura bakigenda cyane banarenzaga kugira ngo bitavugwa buriya rero n'abantu bakomeye impamvu ibintu byabo tutabimenya nuko tuba dufite abantu abiru babo barabahishira nibo bagizeho ikibazo bakamu birangwaceceke kandi kuko nibyo ntabwo umuntu yakubakira ubuzima n'ubuziraherezo ngo birenge umunwa wawe ubwo se waba ushaka iki ko umuntu wese hano ku isi cyakoze aba ashaka ubuzima buguhaye iki nawe ushaka ni igiki kwicecekera gusuka abaho you people grow up they want true for social media yeah zone urwo rero bigeze 2015 mpitamo gukora agence kugira ngo ngire abantu benshi bamfasha gusobanura ibintu bya modeling kuko abanyarwanda umuco wacu urakomeye ni mwiza kugira ngo uwinjizemo ikintu biragoye cyane no mindset kandi hari ikintu abantu ngendeba nkabagaya iyo bavuze ngo umuco nyarwanda urakomeye ngo ni mwiza banumva nshaka kubabaza nti jenoside yabaye tudafite umuco niba dufite umuco mwiza ukomeye kandi wo kuva kera abantu batangiye kuba impunzi mu mwaka w'igihumbi 1954 ariko uwo muco udahari uruhari none se kuki ibyo bintu byose byabaye niba tugira umuco mwiza habaga harimo abari kubyungukiramo rero abantu bamenye ko ikintu kiraza kigabyeho gitwara nabo gisigaza ahubwo niba kitakubangamiye move on gerageza gukumira cyangwa se kwigisha abantu ikibi bihitiremo gusa ibi bitubirwanye ariko akantu udafitiye control ko ku muntu ku giti cye
kakaducira ishati mu gihe kataje ngo kubangamire twikomereza na carrière yanjye nanyuze amahirwe rero kugira burayi mu mwaka wa 2018 njya gukora show yo harandagana ndakora ndagaruka uri mu modo cyangwa eh ndo mu modo nubwo ne nayo hagarise 2015 bino ntabwo bijya bisaza nubwo ubu nejo bundi narakoze ntago iyo umuntu yatangiye carrière yo kudefira nubuziraherezo gusa uhitamo aho ushyira imbaraga mbese hari chapitre wagiye muri Kenya nagiye muri Kenya ngo ni muri 2016 mbere muri Kenya nagiye bikomeye muri 2019 abantu baje hano mu Rwanda babona uko nkora barabikunda cyane bampakaze ko kuba creative director wa company yabo muri Kenya muri Kenya umwaka umwe nagombaga gukora imyaka ibiri ariko akazi kanyira gakoze amezi 11 gusa burakarangiza banda karangiza amafaranga ngiye imyaka ibiri ndayahembwa wow ariko wowe ufite distance yagize amahirwe yo kuvuga ngo ntukiri loco uri international ujya gukora kuri level international ayo mahirwe nagize yo kujya muri Europe nkagenda nkakora nkagaruka yamfunguye mutwe nsanga ntakwiye kwifokasinga cyane cyangwa ufokasinga kuri agency nari mfite ngo ngume biruka nubwo twari twarageze ku rwego rwa Afrika kuko twari dusigaye tujya gukora amajo amashow za Nigeria ari agency ugenya mu cyane cyane izo network narazubakaga kugamahirwe buriya akeza karibura ku isi azagira umuntu kubeshya ikintu kizukoze niyo mpamvu imuzi twese tugufollowinga nokora gukora neza akantu kose keza ukoze ubona abantu niba abantu bashobora gukunda ibibi iki ni kibazo cy'amatsiko naraguca mu ijambo na Naomi Campbell yabavumbuye ati nimwe mwamwandikiye kuri Instagram cyangwa niwe wabaprojekte ubundi nkimara ku presentinga abamodo b'u Rwanda ku rwanda mpuzamahanga mu mwaka wa 2019 guhera mu kwezi kwa cyenda ubwo twereje uwa mbere ariko twa boostinze 2021 muri corona abamodo bacu baragiye barakora nifite abakobwa barindwi wohereje mu Faransa yego mu 2021 abantu bose batumenye kwera aba bakobwa twagiye gukora yo fashion week zirangiye New York London Milan Paris iyo birangiye batora abana aba new face bitwaye neza like nkuko atora umukinnyi wa football uhabwa Ballon d'Or icyo gihe mu 10 ba mbere the best models yagizemo abana batatu twageze wa mbere tugiye wa gatanu tugira n'uwa munani icyo gihe rero niho isi yose yatangiye kumenya u Rwanda hatangira kuzabana na scoutinga abana abandi babo babonera amahirwe abantu benshi batangira kureba u Rwanda umwana w'ibwamugana witwa Christine Munezero yabaye wa mbere umwana w'igatsiba witwa Honera Mutoni wa gatanu umwana w'umunyarwandakazi akaba n'umurundi kazi witwa Jennifer Girukwishaka abo wa munani so abanyarwanda njye ntabwo babizi nago igihugu cyamubwiye ngo kimpembe ikibazo nubitindeho ibyo nubitindeho oya reka ngwize ikintu namaze kubona mu bintu bya art nta gukenera recognition as long as uri muteza imbere igihugu cyane none se ruga nkubaza ngiye ndavuga ngo ngiye muri Korea nabaga muri Korea urumva ari mu modo wa modo wa muri Seoul uratumaze kujya ho gatatu mita mubona wow yagiye gukora show ya Dior yitwa Ishaja Mohamed zire ko gujise ko no kumubona none nigeze no muvugisha na muri ndabati wow yaturutse Kigali ndariho ndi komunista abanyarwanda abari abantu bari mu nzego za leta bafite imbaraga zo gufata ibyemezo cyane cyane nko creative industry umuntu kwaza akantu k'indashyikirwa batamuzi ntabwo bagahagacira ariko yonza kuba naravutse kwa runaka wamenyeka ko yenda nkeka ko cyo wazize afite office muri RDB nkeka ko cyo wazize ariko nko fashion itari yimwe na fashion nta gratere nta gratere imbere yarahateye ndu va mu rugo atambaye ikibazo nako twa ndabona dakora ikibazo cy'amatsiko ikibazo cy'amatsiko ahubwo abanyarwanda bafite ingeso yo kureba kurebera umuntu ahantu yavuye cyangwa icyaricyo kase umuntu maze kubaka izina iri buse hari gihe mburara kandi rifite seriously nakabaye mburara seriously muri Kigali wowe muri Kigali uri muri Volkswagen nera se niyo ugiye Brabus ntago yambera Range Rover ntago yambera aho ngaho aho ngaho ntago byumvikana uburyo aho ntago byumvikana uburyo umuntu umeze nk'inyanyari y'igihugu igihugu kitamushaka ngo kimufashe gukora ibyo akora kubikora cyane kuko rega birasije bigiriye akamaro izi miliyoni zingahe z'amadolari zinjiye zivuye mu creative industry I'm pretty sure ko bagiye kubara umuntu individual batare by'ibigo ushobora kuza muri top 5 y'abantu bayigize mu ruhare ni gute batakuzi kandi warabashe kwinjiza so gafe nagaruko batanze ahubwo they don't care
ariko nta kibazo at the end of the day tuzahura ariko nge mpamya ko ikintu yino bigitangira nicyo kibazo nge namaze naga rwo bigitangira reka tuvuge na nk'ibintu bya kera biri gutrending ubu ngubu ibintu birimo amafaranga kera byari abantu babyumvaga aku filme kuba umwe influencer mu myaka 5 ishize hari umuntu akubwira ngo umwe influencer ufite bashobora gufata nk'umuntu ufite filme kuri YouTube ni urugero wenda basiburiko ko turi bari basiburiko nabwo seburiko ko yindi tanga sinshaka kumuvuga navuga wundi muntu uri mutoya afite nka filme akina wenda tuvuge yitwa agatebo ko mutoranye you know ugasanga umuntu ufite filme yitwa agatebo ko mutoranye ashobora kubona wenda nka YouTube channel ishobora kubona nka madora wenda nk'amahero ko bahemba mu mayero wenda nk'amahero ujye umbangana nani ku kwezi uwo muntu kubera ko akina iyo filme bakamuha agaciro ugasanga haje ikintu gikaze barakimuhaye kubera iyo filme akaba ari undi muntu umwe ushobora kubafasha abantu runaka ushobora kubabona aya mafaranga ku byinshiro 1,000,000 ari umwe ugasanga we baramureba ntibamuha agaciro ahubwo abanyarwanda ntabwo basesengura ngo bavuge bati tukwe kureba ibishashagirana gusa reka turebe n'ibindi bintu byiza dushobora kuba tutazi tubishyiremo imbaraga neza ku giti cyawe ubona haburi iki kugira ngo habura ko government yicara ikabirindura abantu bashaje bose bari muri creative ndetse cyangwa abantu bakuriye ibintu batazi bagashyiramo abantu babizi bagashyiramo abatechnicien banyabo bafite experience cyane buri kinaho kivashyika niba ari mu ntebe bishya mu technicien w'intebe niba ari mu matara mu technicien w'amatara niba ari sound sound engineer bakuremo abantu bakera mindset kuko batari batangira abantu bakera sinshaka baburuko babaho cyane abashyiramo mu mucu by default yenda ikindi kibazo nari nifite cy'amatsiko cyo kukubaza urebye we iterambere aho uvuye aho iyo myaka yose wanyuramo ese ubu biroroshye ko ubu ngubu inge company zo mu Rwanda zishobora kuguhamagara zikubwira tudukeneye amodo bwo gukora campagne cyangwa n'ubu ngo atwicane shobora guhamagara telefone irahamagaye ahubwo ntago nemera kubera ko rate yanjye abaya affordinga ni bake ashora kumamagara agashaka Christine Munezero kuko yabonye yakoze beauty campaign ya Dior bamushyiraho ndatubwiye amahirwe 25 agashaka nawe naza mukorere ngo mu 70,000 by'amanyarwanda urugero ajye kumushyiraho makeup yaguze mu Bushinwa zishaka no kumutera indwara ku ruhu nese ntabwo wakora local market yindi ugakora mu ndoba local market nabo uwo mwanya sinabona cyangwa ntabwo bakwa affording nabo nyine ntabwo urumva reka ose nguye nkuru herugero rworoshye ntabwo APR ya football abakinyi babo ishobora kuba focusingaho ngo igende no gufocusinga ku bakinyi ba mukungwa icyakora ikeneye abakinyi ba mukungwa nibuza ko badakina barakina ariko kugira ngo babone amasoko hanze biragoye hariho akantu abamodelero suko ntabashaka cyangwa se isoko riri lokali naryo ndarikora ariko nagaba amadoba banje nabo bahembwa nk'abandi cyo kirazwe tushobora turi amadi 100 abanje ari 5 ugasanga abanje abo 5 bashobora wenda bashobora guhembwa amafaranga y'amadoba 40 yabo bandi rero ni isoko riri lokali ndarikora kuko ngomba kubateza imbere no kwigisha abantu no kuzamura igiciro cy'abamodoba ariko ntabwo naba focusingaho bose ubwo bwinshi n'ugira umusururu kuba kujya ndebamo bake bashoboye muri abo bake nabo bakagenda hari abakanyana bakabashungura hakaba havamo umubare runaka rero nteru isoko ryose rikagenda byarangira ndi guta imbaraga z'ubusa mumaze igihe kingana n'icyo gukora ibintu bya social media navuga ko ni nk'amezi nk'umunani aho umariye kumenyekana noneho abantu utangiye abantu bose nyuma y'iyo video y'1,000,000 bwa mbere kampani yakwa approachinze niyi ngo mukorane kampani nta kampani nayo ikintu navuga yenda cyantumbwiye n'ubundi ni muri visit Rwanda nibo banyanye approachinze muri DB kugira ngo twari gukorera muri cya kimwe cya Tour du Rwanda gusa yego okay nta bundi buryo bwo kwimarketinga ngo wareba abantu bafite business bashaka gupromotinga ngo wabegera ubasabe kuba wabakorera kuri business zabo cyangwa ntabwo ibi concept nawe wari wayitinye kuri cyayitinye siyo ngicyo si icyo kibazo ariko usanga akenshi abanyarwanda batabyumva ushobora kumubwira ati gutya agenda gukora ibi ngibi bakakubwira ati oya yari asanzwe afite izindi strategies cyangwa afite umu communication specialist basanzwe bakorana kuba approaching aho rwose henshi mu nawe yari approaching ariko ugasanga nyine kubyumva nicyo kiba ari ikibazo imyumvire nese nka experience yawe nk'umuntu uri kuri social media bitewe no kuvuga ati natwe bijya bituba dufite aba followers bakeya
kareba followers ufite ukabura imbaraga washyizemo wa posting photo ukagira like 10 ukajya kuryama umujinyo ukakwica ubasha kumanaginga gute emotions zawe mental health reka tuvuge mental health. Do you believe in mental health for you? Yeah, I do. Ariko nge ntago byagombye kunstressa kuko nge ikintu cyambere itamvuga ati nimba na postinze video ikarebwa n'abantu 200 abantu 100 kuki nako kuva ku uyu munsi cyangwa ku postinga se nirebwe nibyo 100 ngo numbe ndababaye numva ko n'undi ndi gupostinga nirebwa na mahirwe nitanarebwa kandi ndakomeza. Ah, okay. Do you see aho mumariye kugera muri amezi 8 umaze urabona hari strategy iri financier uri kubona uwo buryo wako wahataye kuko ubundi TikTok muri America muri America no mu bindi bihugu ni burayi bitin iyo ugeze muri zo viewers za hari amafaranga bakwishyura wowe nta hano mu Rwanda nta mu Rwanda ngo ntagwishyura ah hano byamije byo kuvuga ngo ariko nta nubwo byanakunda kuvuga ngo waregistre TikTok ya nda muri America umuntu ajya akora no keretse warahabaye wenda iyo ugiye ugahindura location itifata hari nk'iyange ngo ubu ni nya America ubwo yari ndi active nkawe nakabaye nyarya kuko nabonye ndi kuri rate yo kubona niba ari amadolari 300 ngaye kuri views zingahe ariko nagende babiguha ariko ngiye nuko nashika kuba nyine umu TikToker uri tight ariko still wowe byakunda nimba ikiri aho ngaho niba postinga gutyo kigendera ushaka kuyabona akaza wigeze wiyavantira kuri YouTube se wowe eh narabikoze andi kwitekereza kuko I feel like biroroshye gufata audience yawe kuri TikTok kuyijyana kuri YouTube ariko nyine bisaba umwanya uretse n'icyo bisaba kubanza ukaba wabanje ku building your consistency uyu ubonye rero wayibonye ubona nyine uri gupostinga neza cyangwa ubona uwabonye umurongo kugira YouTube byakorohera ikindi none kugira YouTube urabizi tuvuge ni ibikoresho ufite YouTube ntabwo imeze nka TikTok ngo uve gushyiraho quality ya iPhone ikeneye linked ariko ikibazo none uko byagira ngo ugufirima uretse n'uwo nguwo niyo wakoresha iPhone uzakenera stand yayo uzakenera izo microphones uzakenera n'amatara ni ibindi nabyo bisaba budget n'ubundi ugomba gutekerezwaho n'ikindi bizagusaba niyo mashini yo kweditinga urumva ni plan ni budget ntabwo wapfa kwituvuga ngo n'ubuhanga bwo kweditinga erega ntabwo content creator bazi no kweditinga waragiye usanga uzi kuvuga ariko ukaba ufite gutekera neza urumva ko nyine bisaba izindi mbaraga ushaka kuba gutya kuri telefone yanjye meze neza rwose sinabikora ariko n'ujya hari YouTube zakeneye izindi energy ikindi cy'amatsiko nawe urazo sibyo se suzwi se what is your how is your dating life as a depends on public person erega dating no kugufata ngo gusaba kandi tukajya kurya it's a date wenda singe ndavuga mu relationship iyo se yabura nubwo ibitari public ariko uri wese ubuze birakorohera gutereta koroha kw'iki ndavuga ko abantu bakuzi ubwirwa n'iki ko abantu bagukunze wowe as a person not as the public figure Franco bashaka ina surtout ba muri monde y'abamodo y'abakobwa benshi ntago bivanga ibintu byose bivanze birapfa cyakora kandi ibintu byose no kugenda ku murongo iyo utaye umurongo bita bidi hari Franco wo mu kazera na Franco usanzwe wo mu rugo okay Franco wo mu rugo ameze ati Franco wo mu rugo ni umuntu woroshye umva urankandagira nkubwira ngo imore kandi ari gukandagira ariko Franco wo mu kazi ni imigere ni intare ishonje I'm somebody else iyo bigiye mu kazi ariko bigiye mu buzima busanzwe yawe ni giye muntu woroshye umva padiri pasteri umukwiziniye umuntu ukoropa byose urabyikora byose ntabwo rwango ndabyikora ariko nzi no kubikora no kuvuga ngo ikintu cyari cyo cyose cyo mu buzima busanzwe cyangwa no kuza uri muhinga nkagufasha guhinga That's nice. Njwa kuza urimo wenga ibitoki n'amaboko. Muzikwe n'usuzavuze ko iwanye ni gahini. Ni gahini wenga ariko ibintu byose nzi ntabwo ari by'igahini. Ahubwo umuntu wakuriye mu biturage mu giturage abazi nano biwacu tuzi twanga nta rutoki tuzi tugera ruva ibintu byo kwenga. Dufite zansi na nyanya nabaga gatoki kamwe k'iminyo. Kwenga so byigije. Ibintu nzi nibye isi sari kitanyije. Babashije cyane zino gushegisha ikigage ubwo se. Duturutse muri topic ya dating so ni gute mubona nyine iyo baba approaching nzo nko kwabivugaga mushobora kwizera nyine uwo muntu ka aba approaching aya panizin it's complicated why it's complicated kubera
ubundi ubundi ukundo rwakabaye ari byiza ariko niyo stress ya mbere ibaho kubera abandi babaye ntabwo byumvikana uburyo ugiye gukunda umuntu bikavamo intambara bamugaraye kugihe ntiwakoze ibi ibintu bigacika niko nta mwanya ubufite oya si umwanya oya rega nkuko nabikubwira ukundo ni programme niba tuvuga urugero njya kuryama ariko ngo nkaguhamagara rimwe njya kuryama ntaguhamagaye ibintu bizacika ikindi nk'abantu nyine abantu bazwi ngo nge narimo urimo abantu baba abantu bababona mu ishusho yindi ushobora guhura n'abakobwa tuvuga urugero barenga 10 ku munsi bose bifuza ko muryamana seriously abantu bazwi expectinga ibintu bikomeye cyane babona ubuzima bwo kuri social media cyangwa ubuzima bwo mu kazi bakabugira n'ubuzima busanzwe ya kubonye n'urugero rifatiye aka video rimwe uri muri Sheraton cyangwa uri California cyangwa uri San Francisco cyangwa agira ngo ni hutuye yakubonye wenda waraye Paris akuma mu gitondo ngo byuke Barcelona agira ngo uraraparu kajya gufata breakfast Barcelona so umuntu rahita avuga ati uwo muntu ni umukire wa muntu araryoshye you know nyine bumva bashaka kubaho nkawe si no kubaho nkawe gusa bashaka kumva kubyubayeho n'abakobwa nyine akubona ahita akubona mu buriri rero niyo mpamvu ubona abastari benshi bagwa mu bibazo by'abana batujuje imyaka by'abagore b'abandi by'abakobwa nyine benshi no gutera amada batatega icyerezo kubera ko nta shuwa afite ava kuri kore mwajya kuyinda ndagukunda warese tukazahura imesaje atakuzi mutaranabonana akavuga ati ndashaka kuza kugusura abantu igitsina gabo kizwi icyo kiba kiri mu bibazo cyane ntabwo nzabakobwa kuko sinzi amamesaje abona y'abahungu n'ubusanzwe abakobwa arabatereta niyo batabazwi abakobwa nibo bakwiteretera ndashaka franka usa nkaho nyine wenda ufite n'amafaranga niyo yaba ari make kiba ari ikibazo ntabwo wabona amafaranga akwiriye abantu bose baba bayashaka uravuga n'uvuga ngo wirekuye warya abana kakawe icyakora ni ibintu rero bigoye bisaba ngo ufite discipline ni nayo mpamvu abantu babaye successful muri relationship zabo bazwi baba bafite lock mu rukundo rwabo niba bigaragara ntibabigira public niyo babigira public babikomeraho cyangwa ni kwa kundi utaramenyekana mwa mwarakundanye mutaramenyekana wapi ushaka no gukundana muziranye ariko bisaba ngo umva mwirinde umukozi wo mu rugo ntamenye igihe mwaryamye cyangwa mwabyukiye kuko abantu baba bashaka kumenya n'amashuka muraramo ngira ngo babifuza kumenya na pozisiyo mufata muryamye bashaka kubi experiencinga byose kandi ntibishoboka sister aho mariye kumenyekana waramenyekanye turakunda demande z'abatipe bagutereta kuri TikTok no kuri Instagram amaze kuba bangana simbyitaho cyane ngo njye muri DM ariko iyo nzirebye ni ugusikoringa ureba nyine ntawe ujya usubiza uba utazi n'umusubiza ntibake nsubiza nanjye ntoranya ibintu bizima mbese ni mpamvu wongeye buriya ngusubiza ari ibyo mbona nyine kuko byose ugiye kubisubiza ntabwo kandi utabishubije ngo urirata ikibazo njye nagerageje gusubiza hari igihe usubiza abantu njye mbere narasubizaga pe n'ubu ndasubiza bakakumenyera noneho wabona umuntu akubwiye ubusa ejo ntumusubiza akatangira akabona ibi mesaje biri kugutuka akavuga ati ariko ugutuka nta n'ikindi mupfuye ngo urirata kubera ko wenda yabonye umusubiza agira ngo kuko uzahora umusubiza kandi ntabwo nawe uramvuga ikintu kimwe wenda ashobora nk'umwana ashobora kwandikira ngo hayi arashaka kuba umumodo akandika ngo hayi cyangwa akandika ngo bitese bya bintu bandika bihinanye kandi biragiye sinshobora kubisubiza ashobora kwandika hayi zikaba igihumbi nta nimwe ndasubiza sinshobora gusubiza hayi niyo wanyica ntibibaho n'umuntu tuziranye kumbwira ngo hayi gusa bo nshobora kukuba nkabwira ngo hayi ariko uzanye inde ukambwira ngo hayi nkabwira hayi biteze mbese hayi nabite bitaniye so rero ujye umuntu anyandikiye neza ati muraho nitwa gutya na gutya kuko nanjye niko mbikora ugahita usubiza ntabwo nshobora kwandikira umuntu ngo utamubwiye ibyo ushaka ahubwo hayi Manyabizi Franco wandikiye gutya na gutya ese byagera gutya na gutya ukazabona umwanya tukavugana abandi bantu mudusaba nimero
ngo tuvugane TikTok nti twari tuvugana ushaka nimero ziki ndabuga murashaka nimero mumpe iri kuri mobile money se muyohereza nyamara kandi cyara kuri Instagram ngo mpana mbaye tuvugane wese hano turi guca amarenga abanyarwanda no muragorana sindabona we akenshi wese akakse kuri wowe ari irengeje cyane kumva ko uri umuntu uzwi kumva ngo aziranye nawe akumva ari ishimwe ari proud ibyo natwerega buri harabo twifuza kuhura nawe ngo tube proud benshi nkawe ninde ngo wa mbere hano mu Rwanda nyakwa perezida wa Republika icyakora abantu tubaye amashumi nago mwanyira tubaye amashumi ni mwanyira ejo kwa kangaira kwa gatatu yari Seoul yari muri Korea hari ishuri sister yigaho bani wo bamuhaye nyine iriya mpamya bushobozi y'ikirenga ubwo ejo bari bampostinze nyine ari kumwe nawe afata ndasapuka ari kugiye nago ashaka nkabiri ariko nje ndo kumva ngo yaje ibyo nanjye nari abihaze kumaze kumusoza ngo amushuje kabiri ni ga primaire nangira musoza rimwe ni ga mister ngo ndari gutya aguhereza ko arakama kuko nani ni vita ibyo ndimo nkora ni ga nsoza primaire habaga ibintu byitwa concours préfectoral naye nabaye wa mbere wacu mu Mutaranzi Kigali turabana 12 Buru wabaye mu muntara so muri cyakizamini cya leta concours pre ikizamini cy'intara cyabanzirizaga icya yagizamini yitwa moke byo kongera guhura nawe yaje ku mashuri mvuga umuvugo urumva ko cyera yavuga umuvugo kandi niyandikiye wafataga copy imwe ukayihereza umushyitsi mukuru ntabwo namusheke nzahandi ni cyangwa ndi mukuru gacyari kumbumba nifuza ko yazantumira kubera ibyo nkora kusa none riga bitugiye naho nzashimira profile yawe kubera ko azanganiza nyina ntega amatwi agere kwa kunda bameze ngo aseka mu ikintu mubwiye cyose araseka uriya mubyeyi sinzi ni igitangaza yego kuba perezida ni ikintu kiba gikomeye ufite imigisha n'impano so rero ngiye cyo nifuza guhura nawe sugura nawe ngo twagiye turi abantu benshi igihiriri kugira nange tugahura arabizi kuri table kare buhure na kabano Franco wakoze ibi wenda n'urugero muri ibi wakoze ibikorwa umaze gukora ibikorwa byinshi Franco ushaka kujya ubyimbe nakuba perezida wa Repubulika izina wari ngarukiri perezida n'abisabye izina rya rero tugiye kugutora nitugutora ntuzanjike ese umwaka ubusigo bwa mbere giye gutora oya eh wumva ubu ni bwo bwa mbere giye gutora baze ko wowe ugiye gutora bwa mbere nge ndifuza ko bamutora kandi mbere ubwo ni bya bitandukanye oya nge birumvikana nanjye ndarashye witegute gutera gutera narashyushye cyane ubu ngiye gutora sinzi ngo bimeze gute nkeneye kubanza ngo gutora mu depute 2019 uracyari muto uyu nguyu yashobora kugira imyaka ishuri 18 18 sugaro cy'imyaka yo gutora ari depute Uwo waratoye abadepute se ubundi keretse bende barabyirubyiruko nibyo bashobora guhamagara ngo utoremo nizongera gutora umudepute wo buhinzi n'ubworozi amenye n'igihe bamutoreye nta nubwo wamenya ahubwo ni utora ngo ninde wowe binagoranye njye ndi bihera ku murenge cyangwa mu tugari bagenda batora abantu bazamuka niho nka wowe ushobora kuba warabigiyemo ariko nk'uyu mwana narwo yawe ni umwanya hajya abantu bakuru utubwiye urugendo wanyuzemo na up and down n'uburyo wabashije kwihagararaho ni ukaba ugifite challenge nga mende ikibazo cy'amatsiko nkunda kubaza abantu ni gute ni izihe mbaraga z'umubiri se cyangwa z'umutima we niki kigubona kigukigubu cyakobashije kuba uyu munsi ugifite amasa gitumbire kuri dreams yawe kuko ari abantu dutangira career cyangwa dukuflowing our dreams twagiramo hagati ukareba obstacles zirimo tukaza twigendera tukabishinguka ikintu cy'ambere buri anamakuru iyo ufite amakuru ukaba focus ukagira consistency ugakunda ibyo ukora nubwo uyu munsi njye nashishikariza umuntu gukunda gukora ibyo akunda ni ugukora ibikenewe gukora atari ugukora ibyo ukunda wapi ibyo ukunda nubona nta kintu kivamo kora ibyo usabwa gukora kugira ngo ubone amafaranga ukoresha gukora ibyo ukunda numara kubona amafaranga ukora ibyo ukunda ariko ubu kiriya gihe wari kubikubwira ariko byemera kiriya gihe iyo choice ntabwo yari ihari kuko ibyari bihari byari na bikeye ariko nari kubyemera kora ibyo ubona byakubyara ni nawe mpamvu nafashe umwaka umwe hafi nari nemeye gusinya contract y'imyaka ibiri nkajya Nairobi nkajya gukora nari nemeye kuza iminsi 15 mu mezi atatu ya konje ngo uri kuvuga ngo ayo iyo indi ayo mazi yose abiri hafi n'igice nabaganiye kuba ntahari so nemeye kujya gukora biriya kugira ngo mbone igishoro cyawe best mbone n'ukuntu mbaho kandi noneho nongere na rate n'ubumenyi uramutse kanyoni katagwiza katamenye iyo bweza kandi no kumva wowe ariko tuzuru wari gukora muri industry n'ubundi yawe ntabwo ari byo cyane nubwo byasaga nk'aho bizamo
ariko umuntu wari wampaye akazi ko kuba creative director wa company nuko yabonye ko ndi creative hari shot kare twateguye kuri pilipili yo ku launchinga champagne mowete ibyo yabonye aba interested cyane avuga ati munashobora kuba afite ubuhanga runaka kuva nkuri no bityo ndagenda ama contrat nziza nkajya nza muri Kenzi joro nk'abandi bantu mu kiruhuko mu Rwanda nkongera nkajya mu kazi nagomba gukora imyaka ibiri nkora amezi 11 akazi kanjye ndakarangiza ndataha ni ukuvuga ngo iyo bidakunda nkakora biguru ntege nari kwicara koko hafi imyaka ibiri ndimo nkora bitari byo nari nsanzwe nkora ariko kugira ngo ibyo nshaka kuzakora bibone uko bibaho bibone ubuzima rero jyewe umuntu namugira inama yo gukora icyo asabwa gukora atari icyo akunda kuko icyo ukunda hari igihe cyatuma ubaho nabi kandi hari ikindi wagakoze ukabona ubuzima rero iyo ugize amahirwe icyo ukunda kiragukundira nikidakunda wikwizirika ashakira kuri utuntu twinshi ureba akazamuka dreams rimwe na rimwe dufate pause rero navuga ko ikintu ikindi cyanteye imbaraga wenda no kugira umubyeyi ugushyigikira nubwo atarazi ibyo bigera akaba yakubwiye ati impano y'umuntu ayikuramo ikimutunga no kuramya imana no kwihimbaza nguhaye umugisha wow go kuko nagiye ngira opportunity zo gukora utuzi twundi twomubira yego ariko nkanga ikindi ni ukumenya ko umuntu ushaka gukira cyangwa kuba umubosi ntabwo akorera abandi ahubwo ahimba ikizatuma akoresha abandi kumva ko uri muri nzima cyane ari mu buryo mwiza rwose naje mwegereza industry umuntu ejo mbona ahoze numva avuga ati industry aho social media igeze ntabwo ari industry iri gusaza ni industry iri gukura kandi uko isi igenda itera imbere ibintu byose bigiye kujya online ubwo bagiye gukora amaro bagiye kujya gukora izi travail manuel abantu bazasigaye bakoresha izo robo banakoresha n'ubwenge badagikeneye cyane azajya nyine ajya kuri telefone yohereza amaro igihumbi ajya gukora ibintu ngo afite bazakenera umuntu uyobora ayo ye voila gusa nyine biba bigaragara kandi amafaranga nibwo yiyongera de plus ukora akazi k'ubwenge bwinshi de plus umushahara wiyongera de plus ukora akazi k'imbaraga nyinshi de plus amafaranga make bitewe naho isi igeze Franco urabona noneho ngo basigaye barakoze ama AI asigaye generating kuri nk'abantu ama visage akora ama art campaign nk'aho ufite agency ku bana barimo bakura bashaka kuba ama model ni nk'izihe mpungenge wamara kuko aho technology simpamya ko icyo bakwiye kumenya ni uko ngo banaziryaho nk'abandi bambuka ni ukuri ikintu wagenewe icyo uzaba muragendana icyo uzamura imva icyazi cyari imva niyo haza ruzagayura abapfa tuzapfa ababaho babeho niyo haza corona abapfa baza uzi ko muri corona hari umuntu wakoreye amafaranga atari kuzapfa akoreye kandi kubera corona genzi umuntu wari umaze imyaka 8 yararangije ishuri imva yiga no gutwara imodoka na premier yarabuze akazi muri corona yabonye akazi yahembwaga amadolari 800 mu byumweru 2 atwara igize atwara imodoka hano urikumva muri icyo gihe cya pandemic ama uyese yubaka inzu turi kumva agende bajya bavuga ngo Imana igutendeje iragutegera iyo garantie abantu nyine bararetinga nk'utwo kugira ngo bivure na mental health banabeho neza ko kuko ukizere kirarema ariko bene nk'urugero nk'urwo rukwereka ko nta kidashoboka ku isi umva yabonye akazi nkamurangiye nta naza ngo azamuhemba ngayo we yambwiye umushahara bagiye kumuha avuga wow urebye mu myaka 10 ishize uri muri industry irenga 20 uri muri industry wowe ku giti cyawe uramutse bakubajije ati evolution ya industry ya fashion muri rusange wabo ko ari hari yubona ndayibona cyane kuko naga igihugu cyatera imbere ngo twebwe abari duheranwa n'amateka ibintu ibimenyetso birahari byinshi niba urugero umuntu nka Mateo ashobora kuza muri career wenda tufike mu myaka 2 gusa ugasanga buri wese aramuzi akaba ashobora gukora umwambaro uhagaze 5 million umwambaro uzirengeje akaba ashobora gukora ikanzu yajya kuri red carpet mu bitaramo bya Dress Award ugasanga umwambaro we ni ukomeye cyane abastari nka ba Yemi Arade abandi bose barivuze barabaza ati uyu ni nde uyu ni uwe mu designer seriously kuko ikanzu ye Sandrine yambaye kugeza n'uyu munsi iracyavuzwa international cyane buri wese bose bahise bamubukinga
event nk'iri igarutse abafite command iteye ubwoba ku bantu bashobora gukora umwambaro Tarama Janet Kagame yitabira akabaza ati ninde wakoze uyu mwenda kugeza n'uyu munsi kawa kibona feedback umwambaro we UN igahitamo kuwukoresha mu bi muri event kuko ya UN igira ibintu byinshi hari n'ibintu igira byo guteza imbere abaturage ikareba ikavuga ati this is incredible iyi outfit ntibaho let's work on this so ni ibintu bitangaje niba ari ushobora kubona abana b'abanyarwanda batuye mu mijyi y'inzozi y'abanyarwanda ahantu abantu bumva ko badashobora kujya ariko umwana w'igatsibo w'irwamagana w'inyakariro wo mu Gatenga wahe ugasanga we ntihatuye atari n'umuntu tuvuga wenda wavukiye mu miryango ikomeye umwana wumvaga visa akayumva nka filime uyu munsi passport ikaba ishobora kuzura munsi y'imyaka itatu akajya gusaba indi passport ibyo ntabwo ni ikintu kidasanzwe ahubwo so nubwo ari iterambere ry'u Rwanda ryakomye urusyo rikoma n'ingasire amen eh gusa ndagira ngo mbashimire kubwo umwanya mwaduhaye ariko tutarasoza ndagira ngo ubwire abamodo bawe abantu niba mukiri kuri rokirita nabakwiye kukwandikira uko baba bagakwiye kuba bameze ese ni ano nabaye uwari wese aranyandikira ahubwo ngiye nditoranyiriza eh okay eh ntabwo ngiye ndimita umuntu nyandikira ahubwo ngiye ningusubiza icyo gihe mpita nkubwira nti ntabwo uri kunsaba ubufasha ahubwo ngiye ugiye gusaba gukorana nawe abantu benshi bakunda kwandika ngo wamfashije nkabaza se ngo ibihumbi 50 nibyo ukeneye kuko nibwo bufasha ubwo naho gukora kugufasha tuba tugiye gukorana mba ngufasha kwifasha nanjye nifasha iyo dukoranye rero ugakora mpembwa kubera ko wakoze gusa mba nagufashije ntabwo mwakoranye turakorana rero umuntu wese ibintu amakuru yose hafi yose aba kuri internet genda ukore ubushakashatsi wirebe urebe n'abamodo abamurika imideli mu bugeni nubona umeze nkabo try ariko ni ubona ni wirebe ukavuga uti sha ufite ubwengere gawa rize ubundi kuki wishuka ubu ngubu nibeshyere ngo nzikuririmba ndirimba nkumva ijwi ry'umuririmbye kuki ntajya ku muri studio kuri codingas nawe rero don't waste your time ujya kuba umurika imideli kandi wireba ukabona ibivamo ubishoboye rero yatwandikira yatubona mu muhanda akatuvugisha mu rusengero ari hose social media ni Kabano Franco we best models ushobora kwandika imeri nimero zanjye dore zabaye nka tini namba wanampamagara sinzaho muzikura kubera ko uri public figure gusa icyo nanga ni umuntu umpamagara akambwira ngo bite nituziranye nakwita bya alo inkambwa cyane ngiye ngo ni Franco alo wazimbwira ngo bite bite nta biterwa ku muntu mutaziranye urambwira uti mwiriwe nitwa wenda Claude iduhaye mfite imyaka 19 nanjye iyo nirebye mbona byo ku modo nabishobora ese nakora iki icyo gihe mitangura nitworeze ibi nibi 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 ku email cyangwa se wareza kuri WhatsApp ukuntu witwaye hari n'igihe umuntu abatabyujuje ako kanya aho kugira ngo umwangire burundu ukamufasha iyo transition yo guhindura umubiri we kubera discipline afite na commitment ariko hari n'undi uzi ukabona buraho duke ariko kubera ukuntu yitwaye ukavuga uti shwe abushaka kujya ku Rwanda sinibashirije abantu benshi rero babura amahirwe kubera imyitwarire yabo itari myiza birumvikana oya hayi ivuga urenzeho n'ibindi kuno umuntu wundi umuntu mukuru ntabwo amwandikira ngo hayi hayi ngo bitese ariko akandika ibintu nashobora no gusubiramo n'ikinyarwanda cyanyu gipfuye ngo wamaye wanumye oya ngize ikinyarwanda ibyo mwari hari umwana nyandikira nk'inyarwanda mbisubiramo nkabyandika neza mani ongera wandika ibi ngibi byohereza ibintu bamaze ya urugara mwiza ufata n'umwanya wo kugenda ukarevisa byo wa urugara mwiza sora dusoza ni nk'iki wabwira abantu bashaka kuba content creator in general ubitewe n'igihe watangiriye n'igihe umaze creating urabona hari feature ubona muri industry nk'umuntu uri mu content creator ni nk'iki wabwira abantu bashaka kuba content creator icyo nababwira no kwitinyuka kandi nabategereze ngo bazakora ko babonye kamera ya miliyoni 5 kubyo afite niba afite telefone imeze gute yumve ko bihagije aho gatangire yumve bitewe n'izo nzozi ze icyo yayikoresha kugira ngo atangire azubake kuko ntago umuntu ajya kubaka etaje atabanje guhera kuri fondasiyo yubaka utuntu duke twiwe kandi abanje no kuba yamenya ati nyengeye gukora ikindi kimwe ubu buryo nibyo ngibyo
kugi fashion ita modeling tari muri fashion ije ni ntabwo none se aba modern aba muri kimideli aba designer naba hanga imideli nese ntabwo ari inzu imwe ntabwo ari niki kibikombina niyi titiri ibintu bikombina ahubwo turakorana kwese duhuriye muri creative industry aba designer don't call it fashion we call it creative industry cyane kubera ko nabo ambona duhuriye mu kazi iyo tutarimo gukorana nta handi bari else nawe nuko rero ntabwo twebwe duhanga imideli turayimurika yes twihesha gaciro amen uko mutari mudahari na ikiganiro cya modeling aba designer mwaratumize ko uziko tugenda tuburizwamo kubera mwebwe imusi cyabaye ikiganiro cya modeling nkuko Frank amaze kunyigisha tukabashije kuganira nawe twumva icyo bisaba kugira ngo utere imbere kandi wigirire icyizere tunashimira na Solange kuba yitabiriye utumire bwacu turabararakira gukurikira ibiganiro byacu kuri YouTube channel kandi muna liking nkuko mu mazi mise mudu supportinga tukaba tuboneho no kubasaba kugira ngo mu following Solange kuri TikTok mu supporting kandi mushyireho commentaire mu mu motivation na agence na company zikine gukora publicity mu dushaka bamwegera aranasa ni imana anavuga neza yanakora voice over cyangwa burasa skin nziza wabyumva makeup wabyumva ko akubonye yahise birangira ibintu byose yahise biri no kwambara so beautiful thank you murakoze kureba episode yacu tuwararikira no gukurikira izindi zizaza this is Jean Marie muri Wino podcast